稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏扎那西Imana yacu ibahe imigisha reka dusenge Imana mbere yo kumva ijambo ryayo turakoze mwami Yesu turagushimiye cyane kuba uri hano kugira ngo tuganirize ijambo ryawe turakwishimiye mwami Yesu kandi twiteguye kumva ijambo ugiye kudutangariza muri uyu mwanya turakwizeye kugira ngo ubanze twijeshe amaraso yawe nukuri turyumve dutunganye imbere y'amaso yawe urakoze kw'imbabazi zawe turazakiriye mu izina rya Yesu sabiye abantu bose bari hano mu rusengero n'abazi mu ijambo ry'imana nyuma abo bose ndabasabiye mwami kugira ngo buri wese umwiteho buri wese urebe ibyifuzo afite mu mutima we kandi buri wese umubere igisubizo mwami turagukeneye niwe igisubizo cyacu kandi urabishoboye kandi tuzi ko udukunda abarwayi ndabasabiye mwami Yesu nongeye kwibuka abarwayi kugira ngo bakize abari gutaka abari kuribwa abari kubagwa mwami Yesu ko barindwa n'umubiri kose abarwayi bose ndabingingiye muri uyu mwanya ngo bakize kandi ndagushimiye kubikoze ubu natwe rero mu ijambo ryawe tugire neza kandi duhe umunezero duhe kwishima mwami Yesu Kristo duhe umunezero kuko uri kumwe natwe byabonye mu izina rya Yesu amen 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 Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi Imana impaye ijambo nkugezeho kandi Imana ikuntumyeho ijambo tugiye gusoma hano mu Baheburayo igice cya 13 umurongo wa 5b haravuga ngo sinzagusiga na hato kandi ntabwo nzaguhana na hato niryo jambo Imana impaye iri jambo Imana yari impaye ariko mu by'ukuri ishaka ko mbabwira ku kintu gikomeye cyane cy'ukuntu Yesu yihanganira abantu nshatse navuga ko ijambo ry'uyu munsi ari ukwihangana nsome hano nanone hamwe muri Matayo igice cya 21 umurongo wa 18 umurongo wa 19 b haravuga ngo yabereka asome mereko 18 umutwe uravuga ngo Yesu avuma igiti cyitwa umutini bukeye bwaho mu gitondo kare asubira mu murwa arasonza abona umutini iruhande rw'inzira arawegera asanga utariho imbuto keretse ibibabi gusa arawubwira ati ntukere imbuto iteka ryose muri ako kanya uruma aya magambo mbasome yombi ni amagambo nshaka kugira icyo mvugaho Imana yampaye ariko kijyanye no kwihangana icyaba ndashaka kuvuga ukuntu kwihangana ari ikintu ni umwitozo ukomeye ni umwitozo unaniye abantu benshi ko kwihangana muri benshi ntabwo bibonekamo ariko tugiye kubona ko hari itandukaniro ry'ukuntu Yesu we yihangana aha ngaha twasomye tugitangira haravuga ngo sinzagusiga na hato kandi sinzaguhana na hato iri ni ijambo ryerekana ko iyo umuntu amaze kwakira Yesu mu bugingo bwe iyo umuntu yemeye ko Yesu yinjira mu bugingo bwe
Yesu ntabwo avamo. Niyo mpamvu ngo sinzagusiga na hato. Sinzaguhana na hato. Ni ukuvuga ko Yesu iyo yinjiye mu muntu wamwemeye nk'umwami n'umukiza. Yesu ntabwo ava muri uwo muntu. Cyakora usohokamo iyo habaye icyaha ni umwuka wera. Umwuka wera iyo ukoze icyaha arasohoka. Ariko Yesu wagumamo, Yesu ntajya ava mu muntu wamwakiriye. Niyo mpamvu twakira Yesu inshuro imwe, ntabwo twakira Yesu inshuro zirenze imwe. Yesu tumwakira inshuro imwe kuko yaje ntasubirayo. Yesu yaje ntagenda. Yesu yaje ntagusiga. Yesu yaje ntaguhana na hato. Yesu yaje aguma muri wowe. Impamvu nasomye hariya ku mutini ni ukuntu Yesu n'abigishwa be ngo bari bashonje. Noneho Yesu babona igiti cy'umutini. Icyo giti cy'umutini akitegereje n'abigishwa be nyine babona igiti gitoshye, gifite ibibabi byiza byinshi, mbese igiti giteye ubwuzu, igiti kiryoheye amaso, igiti kiryoheye mbese umuntu wese wakireba yaba ati hano ndabona igiti cyiza cyane cy'umutini. Ariko ubwiza bw'icyo giti muri iki gihe cya Yesu n'abigishwa be ntabwo kwari ukureba ko kitoshye kimeze neza gusa, bari bashonje, bari bakeneye imbuto kandi imbuto zivuye kuri icyo giti cy'umutini. Bari bakeneye ku icyo giti bagisangaho imbuto bagasoromba bakarya kuko bari bashonje. Ntabwo cyari ikintu gishobora kubona ibibabi byiza bitoshye, ahubwo Yesu yashakaga ko kuri icyo giti bagenda bagasangaho imbuto, noneho akarya n'abigishwa be bakarya kuri icyo giti, bakarya ku mbuto z'icyo giti. Ariko uko twasomye ni nk'aho Yesu n'abigishwa be bari kure icyo giti, bakibonye bari kure yacyo, ariko bagenda bagisanga bagisatira bashaka kureba bashaka gusomaho imbuto. Uko bagendaga barushaho kwegera igiti niko bagendaga barushaho kubona ko bishobora ko nta mbuto zaba ziri muri icyo giti. Bagenda basatira icyo giti, Yesu n'abigishwa be barakomeza baragenda basanga igiti. Noneho Yesu akigeze iruhande n'abigishwa be basanga burya byari ibibabi gusa, nta mbuto, kandi bashaka imbuto. Bashaka imbuto zo kurya, ntabwo bashaka ibibabi, bashakaga imbuto. Yesu abonye nta mbuto ziri ku giti cy'umutini arizo bari bakeneye ngo barye kuko bari bashonje. Ariko cyari kibazanye bashaka icyo giti bagisatira bashaka imbuto, ntabwo bashaka ibibabi, bashaka imbuto. Yesu avuga ati wa giti we ndakuvumye. Yesu yarakivumye, niho twasomye hariya arakivuma aravuga ati wa giti we ntukere imbuto iteka ryose. Kuko ndazibuze umusozi wawe ziki mu by'ukuri, niba ntabwo ndakuvumye wa giti we ntukere imbuto iteka ryose. Kuko byo basoma hepfo wasanga ngo bagarutse bukeye basanga kuko cya giti cyageze gute cyumye. Byerekana yuko igiti cy'umutini akamaro kacyo cyane cyane muri icyo gihe ari uko hari nk'imbuto, imbuto zarabuze, Yesu arakivuma. Iri jambo ntabwo ndibasomeye ndagabanyije yuko cyaze mbibutse Yesu n'abigishwa be bakiri kure y'igiti cy'umutini ntabwo babashije kubona, bikavuga abigishwa be ko Yesu we n'Imana, ntabwo babashije kubona ko nta mbuto ziriho. Ariko uko bagendaga mbese bari bazi ko bashobora kubona imbuto, ariko kuko bagendaga begera igiti cy'umutini niko bagendaga barushaho kukibona neza, kugeza igihe bakengereye bagera hafi yacyo basanga nta mbuto ziriho. Kuko bakengereye cyane, iyo wegereye ikintu cyane, iyo wegereye umuntu cyane niho umenya uwo ari we. Iyo wegereye ikintu cyane niho umenya icyo ari cyo. Iyo uri kure y'umuntu ntumenye ibye. Wege niyo mpamvu nk'ubu kugira ngo ntabwo ubuhamya bw'umuntu uri muri Afurika ndi hano muri Amerika ushobora kwibeshya cyane kuri uwo muntu.
kuko ari kuri yange bishoboka kuko ndi muri Amerika ariko umuntu uri muri Amerika kuko ndi muri Amerika nange ushobora kuba ndi mbo umuntu uri California cyangwa se Texas yenda nshobora kugira abantu bake bashobora kuba bamuzi nkavuga ariko kanaka ameze gute mumbwire mubona gute bashobora kugira icyo bamumenya aho yenda itari kinini cyane ariko none ngo reka nihute cyane none nk'abantu musenga na musengero ntabwo bigoye cyane kumenya umuntu musengana ibyinshi kuri bo wabimenya gutya ngo nihute cyane ariko noneho kanejeje noneho muri famiye mu muryango ntabwo bigoye cyane kumenya umuntu mubana mu nzu uko ateye nanone kandi nigire hino cyane ntabwo bigoye cyane ko umugabo n'umugore bamenyana kurusha abandi bantu uko bishoboka kose ariko nanone kandi nigire hino cyane ntabwo bigoye cyane ko we wakwimenya birashoboka ko umuntu mubana atakumenya bimwe na bimwe ariko wowe ushobora kumenya neza uwo uri we wowe n'imana yawe ni nayo mpamvu tujyaga agakiza kamenywa n'imana n'umuntu ku giti cye ushobora kwibeshya ku rupapuro turiya muntu uriya muntu ntabwo akijijwe turi kumucira imanza ngo ntakijijwe kuko ashobora kuba akijijwe kuko we ntushobora kumenya umuntu umuntu niwe wimenya we n'imana ushobora kuba turiya muntu ukuntu umubona ntabwo akijijwe kubera ko umurebera kure umurebera hanze ye ushobora kumwibeshya nk'uko ushobora kuvuga turiya muntu ngo ntakijijwe uriya muntu ukuntu umubona n'ukuntu umubona rwose ameze akijijwe ariko ugasanga aho uwo muntu we azi neza ko adakijijwe n'imana ikaba ibizi ko adakijijwe ariko ntibyarunga n'undi muntu uretse we ubwe n'imana ubwo uko urushaho kwegera umuntu uko abantu barushaho kwegerana niko barushaho kumenyana abo mu gihugu kimwe bamenyana kurusha uko abo mu kindi gihugu babamenye abo muri porove abo mu ntara imwe bashobora kuba bamenyana kuruta uko abo mu ntara zindi babamenye abo ku murenge umwe bashobora kuba bamenyana kurusha uko abari mu karere kose bamenya abari mu kagari kamwe bashobora kumenyana kurusha uko abari mu murenge bamenyana abari muri nyumba kumi bashobora kumenyana cyane kurusha uko mu murenge bashobora kubamenya abari mu nzu imwe abari muri famiye imwe mu muryango umwe bashobora kumenyana kuruta uko abo mu kagari bamenya abo bantu noneho uko bagenda bamwegerana uko muri mu nzu noneho uko aba famiye umubyeyi n'abana cyangwa se umugabo n'umugore bamenyana kuruta uko abandi bamenya uko umuntu ushobora kwegerana niko umuntu ushobora kumenyana noneho rero rero yesu yegereye igiti cy'umutini asanga nta mbuto ziriho kuko yakegereye cyane yitegereje ko asanga kugira ngo yariyoye gusa ndakuvumye wa giti bakegereye basanze nta mbuto kuko bakegereye cyane uko urushaho kwegera umuntu niko urushaho kumumenya uko uri kure y'umuntu cyane niko utamumenya neza ariko uko urushaho kumwegera niko urushaho kumumenya noneho iri jambo rero hano nariteguye imanika ikanyura muri iri jambo hano mu baheburayo twasomye ngo sinzagusiga na hato kandi ntabwo nzaguhana na hato ni yesu urimo kubivuga ni ukuvuga ngo iyo yesu agize amahirwe kugira amahirwe amahirwe kuko yesu akunda umuntu wese yesu akaba akunda wese yakizwa ngo ikimana ishaka kuko abantu bose bamenye ukuri bagakizwa ni ikimana ishaka ngo iyo ukijijwe yesu avuga ati ngize amahirwe n'uyu yarakijijwe yesu yinjira muri wowe kandi akavuga ngo sinzagusiga pfa kuba ninjiye mwana wanjye sinzagusiga kandi sinzaguhana hato kuko unyemeye yesu yinjiye mu mutima w'umuntu wamwemeye wamwizeye nk'uwamenye umukiza yesu ntabwo asohoka yesu abana nawe sinzagusiga nicyo dusezeranye sinzagusiga na hato kandi sinzaguhana na hato ni yesu ubivuga yebwe na yosuwa igice cya mbere umurongo wa cyenda yababwiye ati uzabana nawe uzajya hose sinzagusiga sinzaguhana sinzagusiga ubu iri jambo naryibajijeho noneho ndavuga nti reka dusangire na bene data dusangire n'abandi bantu mutekereze yesu tekereza yesu uri mu mutima wawe wibuke n'uko umeze ubundi mu yandi magambo mu ijambo ry'imana yesu ni umukwe twebwe turi umugeni ni ukuvuga ngo uri umugeni umukwe ari we yesu wowe ukaba uri umugeni yesu nk'umukwe ari muri wowe kandi ntabwo agenda nawe utekereze
bene uzi kwigisha by'umukwe cyase y'umugabo we umukwe rimuhanze nta byagiye mureba amakosa dukora Yesu ari muri twebwe mureba ibitekerezo tuba dufite Yesu ntaho yagiye kuko rero ngo sinzagusiga kandi sinzaguhana na hato sinzagusiga na hato ntabuza nta muntu tuzashira nagusize ntabwo nzagenda kuva wankunze wanyemeye ndaje ndi muri wowe sinzagenda sinzaguhana sinzagusiga na hato sinzaguhana na hato ni Yesu urimo kubivuga nawe utekereze amakosa ugira Yesu ari muri wowe akwitegereza ijisho rye riguhanzeho rikureba ibitekereza byose Yesu aguhanzeho ijisho kuko ntaho aba yagiye ureba amagambo uvuga Yesu ayumva urebe uko gukora Yesu akubona kuko ariko bavuga sinzagusiga kandi sinzaguhana hato ni ukuvuga ngo iri jambo ry'uyu munsi rigeze kwihangana urebe ukuntu Yesu yihangana akabana akaba muri wowe n'amafuti yawe n'amakosa yawe nanjye kudishyiramo Yesu ntagende kandi byose akabaye abikurikirana akurikirana imitekerereze yawe akurikirana amagambo uvuga akurikirana ibikorwa byawe ari muri wowe atagenda kandi byose abikurikira byose abibona sinzagusiga na hato sinzaguhana na hato murebe ukuntu Yesu yihangana ari yewe hari ukabana isaha cya ari yewe utunze muri wowe kandi utagomba kubimukira kubabeshya n'ukubizi niko ndabona ukwezi nkihanganye ariko imana ishobora kunshoboza ariko Yesu we yihanganira amakosa yacu arategereza ko twihana tukihana tukanababarirwa ntaho yagiye tukongera tugakosa nanone ntagende akabibona akabyumva ntagende akomeza akihangana nta gukumbanya ngo gukwe imana ibaye umuntu twashira Yesu abaye umuntu nk'uko tumeze twembi nta n'umwe ukiri kuri iyi si twashize ariko Yesu ni umunyembabazi Yesu agenda yihangana ukamubabaza akihangana ukongera ukamubabaza akihangana ukongera ukamubabaza akihangana ukongera ukamubabaza akihangana uyu munsi ukamubabaza akihangana ejo ukongera akihangana n'umukwezi utaha akihangana sinzagusiga nubwo uri kumpemukira bwose nubwo uri kumbabaza bwose nubwo uri kunsuzugura bwose nubwo uri gukora ibyo nakubujije bwose nubwo utari gukora ibyo nagusabye gukora ukaba waranze kubikora rwose Yesu ati sinzagusiga kandi sinzaguhana na hato iri jambo ryanteye ubwoba ndavuga ati izi uku kwihangana kwa Yesu izi mbabazi za Yesu uyu Yesu ni muntu ki ateye ate nigute akwihanganira ukuntu wamukoshereje urabizi ukuntu wamukoshereje ejo urabizi nigute Yesu yihanganira ibintu wamukoreye ejo cyangwa ejo bundi ni gute Yesu ari kwihanganira ibintu wamukoreye uyu munsi akaba ngo nubwo yemeje gutyo singusiga na hato kandi singuhana na hato singusiga sishaka gusigara wenyine naragukunze kandi singuhana ngo nkurikire amaboko ya Satani akugaraguza agati sindi buguhane ntabwo ndi bugusige kuko ngusize Satani yakushwanyaguza ntabwo ndi bugusige usigare wenyine mwana wanjye nubwo uri kubimukira rwose kandi sindi buguhane mu maboko ya Satani ngo Satani akugaraguze agati nagiye ndaguma hano nkomeze ntegereze ndebe ko wakwihana ntegereze ndebe ko wareka ibibi urimo ntegereze ndebe ko wajya duhinduka ntegereze ndebe ko wagera kumva ubushake bwanjye kandi icyo mushakira ni icyiza ntegereze ndebe akihangana murebe Yesu kuri akwihanganye yatwihanganiye yarikoze igitambutse akihangana tukaba tugihumeka byonyine tukaba tugihumeka ntiyakwishe ntiyakubugaje kandi ari muri wowe kandi ibyo ukora byose arabibona kandi ibyinshi ukora ntibimunezeza
ariko akihangana agakomeza akavuga ngo sinzagusiga na hato sinzaguhana na hato no kubikurumikira bwose no kubikumbabaza bwose ariko singenda naragukunze aho ndi bugusige ntabwo ndi buguhane amaboko y'umwana satani ugasigaye gukoresha ibyo yishakiye ntabwo ndi bugende ariko gerageza nawe uhinduke tubane neza umugeni abane n'umukwe neza wihemukira wagukunze wihemukira umukwe twebwe turi umugeni Yesu ni umukwe wihemukira umukwe wihemukira umukunzi wawe wimubabaza iteka ryose warabonye kuko ukwezi gushize muri iki kimwe gitambutse waramuhemukiye Yesu ariko noneho uyu mwanya please munezeze dore ntaho yagiye aracyategereje nubwo wamuhemukiye ariko ntiyagusize na hato kandi ntiyaguharanye na hato aracyahari mu mutima wawe ntawe yagiye ariko ngo sinzagusiga na hato sinzaguhana na hato nubwo bimeze gutyo rwose ntaho agiye ariko hinduka we kumubabaza iteka haba igihe cyo kumubabaza koko ariko uyu mwanya iri jambo ndihabwa narihaye mubwira abantu bafite Yesu mu bugingo bwabo mwikomeza kumubabaza iteka nimuhinduke nk'uko mwamaze guhindukira ariko ntabwo mwahindutse neza mwarahindukiye nk'uko mwandikiye Yesu ariko ntimwahindutse neza nk'uko abishaka mugende murushaho guhinduka murushaho kuba beza murushaho kunezeza umukwe ari muri mwebwe ariko ngo ntaho nagiye sinzagusiga sinzaguhana na hato sinzabitinyuka ntabwo nzatinya kugusiga na hato sinzatinya kuguhana na hato rwose sinzabitinyuka ndi muri wowe ndi umukwe ntawe ngiye rwose ndagukunda ariko please uyu mwanya iri jambo rigufashe kumva ko hari uri mu guhemukira kandi ugukunda ufate icyemezo cyo kudakomeza kubabaza umukunzi tugiye gusenga Imana Yesu ari muri wowe ati sinzagusiga na hato kandi sinzaguhana na hato ari kukubwira isezerano yaguhayeho ntiyaryishe twe tugera kwisha amasezerano twamuhaye ariko ibyo Yesu yaguhaye ntabwo abyica ntabwo azagusiga na hato yarabisinyiye kandi ntabwo azaguhana na hato yarabisinyiye we ntabwo abyica ku ruhande rwe ntabyo yica ahubwo twebwe twica ibyacu kuri sayida yacu rero tugiye gusenga Imana Imana idushoboze guhinduka turusheho kuba beza turusheho kubana na Yesu tumunezeza tutamubabaza kuko ni inshuti yacu n'umukunzi wacu yatanze amaraso ye kubwawe yemera gusuzugurwa ku buryo bukomeye cyane yemera kubabazwa ku buryo bukomeye cyane agushaka none kuko hari igihe cyageze ufatanyije umwanzuro kabuti maze kujya ko Yesu yapfuye ku bwanjye nawe ndamwakiriye mu bugingo bwanjye waramwakiriye koko Yesu ahita avuga ati ubwo unyakiriye rero nanjye sinzagusiga na hato kandi sinzaguhana na hato Yesu ni kuvuga uyu mwanya ngo ntawe yagiye n'ubundi ari muri wowe ariko wikomeza kumubabaza iyo mubabaje kirahagije rekeraho ahubwo guhera nonaha ugende umunezeza umunsi ku wundi urakoze mwami Yesu iri jambo ni ijambo kubera ko wihangana bitangaje umwana w'umuntu wakwihangana nkawe ntawe twabona ariko wowe nk'imana ubwo twihangana kuko uravuga ngo sinzagusiga na hato kandi sinzaguhana na hato ibyo tubwira kandi ahubwo ntawe wagiye ariko twebwe turakubabaza turaguhemukira hato na hato ariko dusabye imbabazi mwami hamwe n'abari kumvira ijambo n'abazabyumva nyuma turakwiza kugira ngo udushoboze guhinduka duhinduke beza kurushaho kugira ngo tubane nawe utwishimiye kandi tukurangire kunezeza twebwe kuza kukubabaza byabaje mu izina rya Yesu amen mwana wenyigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro